Nitwa Bellamy Pascal ndamukunda nk'abandi umwe mu bayobozi b'abanyarwanda hano. Pascal, tubwire organisation diaspora nyarwanda muri Durban mezite mwiteguye mutuye umukino. Diaspora nyarwanda muri Durban ihagaze neza. Rwanda community abroad, of course, dufite abantu hafi ijana turahura mu bikorwa bitandukanye biteza imbere igihugu, byaba mu bwitange muri mituweli, byaba mu by'ubufatanye hagati yacu ubwacu nk'abanyarwanda baba hanze, byaba mu byo kureba buryo ki twateza gahunda ziteza imbere igihugu. Zimwe zirimo cyane challenge zigeze kubaho mituweli, iyo nayivuzeho, ibikorwa mu by'ukuri bitandukanye tugenda gutanga ibyangombwa ku banyarwanda bamwe bamaze igihe hano kirekire, tukabafasilita uburyo ki bashobora kubaprosha kugira ngo begere ambasade nanone ishobore kubafasha kubona ibyangombwa. Ni utukorwa twinshi twinshi tugenda twegeranya kugira ngo dushobore gufasha abandi banyarwanda. Hanyuma rero mwiteguye gufana guta Amavubi no kuyashyigikira kuri uyu mukino na Lesotho kuri wa kabiri? Turabyiteguye, tumaze icyumweru reka mvuge ngo tumobiliza abanyarwanda bose aho bari muri iki gihugu. Niyo mpamvu hano tuzakira abavuye Cape Town, abavuye Johannesburg, hano muri Durban, ariko natwe ubwacu hano turiteguye. So umukino tutegereje n'amaboko yombi. Nk'udushya ni imyenda mwateguye, ni ingoma, ni vuvuzera, tunyuriremo byose. Hano abaje bose bazabisanga imyambaro kubashoboye kuba barabibonye, kubera ko twagerageje kuyishaka ntitwanabibona ku isoko hano. Ntabwo ihari y'ikipe ariko kubayifite twagerageje kubasaba kuza bayitwaje. Vuvuzera zirahari, amabendera, kuraje ni yose. Murakoze namwe. Durban ariko nkorera Cape Town. Wavuye Cape Town uraza kureba Amavubi, waje ryari? Hari abandi mubana Cape Town nabo bari buze kureba uyu mukino? Hari abandi bari buze, ahubwo barahageze, nuko njyewe naje kugira ngo ndebe kube nari mfite umwanya kugira ngo ndebe iyi myitozo n'abandi bazaza. Uburyo musanzwe muhura Cape Town by'umupira murabizi, Amavubi mwiteguye kuyashyigikira, muraba mungana, mwavuye Cape Town mungana gute? Abashuti banjye twavuyeyo turi bane, twaje Friday, so turi ready kugira ngo do supporting abanyarwanda, ikipe kugira ngo izatahane intsinzi. Twaje kubakira kandi turabishimiye. Umaze igihe kingana iki hano? Hano mamaze imyaka itanu. Ubu se uko muhura, ejo twitega ko hari abafite nk'imipira izaba ibaranga nk'abafana b'ikipe imwe? Imipira irahari, flags hamwe amabendera na za vuvuzera byose birahari. Yeah. Mm, that goes to China.